Mosi tra itcho viraita lo mister dell'iniquité, the mystery of lawlessness. Mukinya gwande ngo ubwiru ko komera imana. Barsanike wa kabiri karindwe. Aho ni hari jambo tubwiye uyu munsi. Uko umukristo akwiye kumenya ibivugwaho. Le mystère de l'iniquité, the mystery of lawlessness. Ubwiru ugomera Imana, kadusome. Somere. Basanika wa kabiri karindwi. Uko amayoberane y'ubugome n'ubatangiye gukora ariko ntazahishurwa keretse uyabuze ubu akuweho. Ndazi ko mutabyumva ibyivugwaho biri kure cyane yo mu Kristo usanzwe none bikaza kujya mu Kinyarwanda rero ikigora benshi kumva amayoberane murumva ni ibintu biyoberanye ni ibintu ubwenge bwa kimuntu budashobora kumenya ngo mayoberane y'ubugome ngo aracyakora n'ubu hari uyabuza none kugeza bazakurwaho niho ibyo ku murongo w'umunani bizakurikira verse 8 nibwo wa mugome azahishurwa w'umwami Yesu azicisha umwuka uva mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Amen. Cyenda. Kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma kugira ngo abatizeye iby'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka. Okay. Mwabyumvise ibyo? Mwabyumvise? Ariko ni Bibiliya yita le mystère de l'iniquité, the mystery of lawlessness. Lawless ni ukuvuga ngo ni ahantu h'amategeko adakurikizwa. Nakora amategeko y'Imana. Turaza kubibona ariko hano mumenye ko isi irimo mystère ebyiri mu byaremwe n'Imana hariho mystère ebyiri hariho amayoberane abiri nk'uko bivuze ngo n'amayoberane mystère ya mbere yitwa le mystère de la piété navuga ngo ubwiru bwo kubaha Imana ari na le mystère de l'iniquité niyo turi turavuga hano ubwiru bwo gomera Imana mutemeye ibintu ushobora kumenya n'ukuntu umurwayi intambara yo mu mwuka wagiye nivuga ngo hari ibintu bikiri ubwiru iyo avuze mystère ni ukuvuga ngo ni ibintu bikiri ubwiru ubwiru mysterion mu Kigiriki ni ukuvuga ni ikintu kizwi gusa n'abantu bamwe bashoboye kuba initiye muri cyo mystère si ukuvuga ngo ni ikintu cy'amayobera nyuma unasetse muvuze ngo amayoberane sio
iyo bavuze ngo la foi est un mystère, kwizera ni nubwire, nuvuga ngo na muntu yayitahura. Oya, mystère en grec ça veut dire mysterion, nukuvuga ngo ce sont des vérités qui ne sont connues que par les seuls initiés. Donc ari abantu baba initié babana kwa satani, ari abantu binjizwa mu bwiru bwa satani. Nibavuga ngo abiwanyu baza kuraganya bingi, nonese barakubwira uti turakurazenya bingi gusa, hari za seremoni, hari imiha, imihango bagukoreraho niki ni kugira ngo bakurage ibyanyo ko kuri wawe byamukoreragamo, niba ari nyabingi. Ariko abandi muvugana namwe ntabyo bazamenya, ni wowe binjize muri biri bire babyita seremoni d'initiation, nvuga ngo ni imihango yo kukwinjiza muri icyo kintu. Amen. Rero mystère mu kigiriki nabo bavuga ngo ni ibintu abantu batazamenya bose, ni ibintu binywa gusa nabo bashoboye kubyinjizwamo bakabimenya. Bona Paulo aravuga ngo mbere yuko Yesu Kristo agaruka kumugaragaro, hari ubwiru bwo kugomera Imana ngo bwatangiye kuva kera. Tuweza kubibona ni ryari? Mugiye yandika aya magambo mu Tesalonika, amen, mu kinyejana cya mbere, ngo na n'ubu arakora ayo mayoberane yo kugomera Imana, na n'ubu arakora. Mugiye ndiho ndandika urwandiko rwa Tesalonika rwa kabiri, na n'ubu arakora, kuko ngo yatangiye mbere, kandi ngo azakomeza gukora kugeza uyakumira. Wabibise kuvuga ngo arakora, ariko hari imbago. Ayo mayobera ne gumera Imana, le mystère de l'iniquité, arakora kugeza aho uyakumira ngo ntakore mu mudendezo usesuye, kugeza aho azakurwaho. Ngo niho Antikristo bibirayita umwana wo kurimbuka, umugome yishira hejuru cyitwa Imana cyose n'igisengwa, ngo niho azayishurwa. Kuko uwo niwe azaba yenkarna iyo mystère mu buryo bugaragara. Ubona ubu ni mystère, ni mystère kuvuga ngo ntago tubibona gutya, nyuma bitwa ubwiru. Ariko icyo gihe nikigera, uriya mwana wo kurimbuka yitwa Antikristo, igihe azayishurwa, we azaba noneho ya mayobera rero azahita aseruka, ntaba cyitwa amayobera. Ndabyumvise. Amen. Ibi ni mutabimenya, iyi ntambara yo mu mwuka ntabwo muzayishobora. Muzasezererwa ku rugamba rwa Yesu. Amen. Mubyandike umutwe nuwo. Ubwandiko bwa kabiri Paulo yandikiye Abatesalonike ibice bibiri ku murongo wa karindwi. Le mystère de l'iniquité agit déjà à l'heure où j'écris cette lettre aux Thessaloniciens, la deuxième épître de Paul, le mystère de l'iniquité agit déjà. Il raccorde. Jusqu'à ce que yahawe igihe runaka kugeza uyabuza uza kumumenya uwo ari we azakurirwaho, ngo niho wa mwana wo kurimbuka azayishurwa. Amen. Hanyuma twumvise ko parallelement hari indi mystère, hari ubundi bwiru, hari indi mystery yitwa le mystère de la piété, ubwiru bwo kubaha Imana. Muri Timoteo rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Timoteo ibice bitatu umurongo wa 16, hano hari ubundi bwiru batubwirana. Et sans contredit le mystère de la piété est grand, celui qui a été manifesté en chair, justifié par l'esprit, vu des anges, prêché aux gentils, cru dans le monde, élevé dans la gloire. Tugushidikanya
ubwiru bw'ubumana burakomeye cyane. Imana kwerekanwa ifite umubiri ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka, ikabonwa n'abamarayika, ikamamazwa mu banyamahanga, ikezwa mu isi, ikazamurwa, igahabwa ubwiza. Murumva ko ari Yesu Kristo. Nuvuga ngo nimba mukurikire, nimba le mystère de la piété, nuvuga ngo ubwiru bwo kubaha Imana, bavuze ubwiru bw'ubumana, bisanzwe ubwiru bwo kubaha Imana, ubwiru bwo kubaha Imana, niba hano babwita Kristo. Wabibise? Ngo Kristo ni ubwiru bw'ubumana, ni ubwiru bwo kubaha Imana. Murabona Kristo umubiri we yubashe ise muri byose. Nushaka kumenya Imana igitinyiro cyayo, Imana ikwiye kubahwa, ureba ubuzima bwa Kristo. Sebedire Kristo muzajye mumbabarira, ndiyo ndabigisha mu Kinyarwanda, sibyo? Ariko re concept yewe ziri mu rundi rurimi, c'est très difficile. Wayobizi mu Kinyarwanda aba hariho za limite kugira ngo mwakire ibyo mvuga. Wayobizi kuko ikintu bita le concept. Le concept nicyo kintu gikomeye cyane mu byerekeye gutransmeta ubumenyi, transmeta le savoir, concept. Kuko buri ijambo rifite icyo risobanura. Hano murabona bavuze ngo amayoberane harya, ngo ni amayoberane. Urumva dabor tumaze twumvikana amayoberane ni ibiki? Iyo yavuze ngo ni amayoberane iba ari ibiki? Ntibitazwi, sibyo? Hariya bavuze ngo ubwiru bw'ubumana, sibyo? Timoteo 3:16, ubwiru bw'ubumana, siko bavuze? Hano mu gifaransa ngo le mystère de la piété. La piété mu gifaransa cyo kimwe mu cyongereza ni kubaha Imana. Kubaha Imana yavuze ngo cette personne est pieuse, nduvuga ngo ni umuntu yubaha Imana. Iyo yavuze Zakariya se wa Yohana Mubatiza, c'était un homme pieux, yari umuntu yubahaga Imana. Sa mère était la mère de Jean-Baptiste, si wamubyaye Elizabeth, elle était pieuse, kubaha Imana. Amen. Hanyuma abapagani binjiraga mu dini ry'Abayuda, urabibise, bo babitaga le craignant Dieu, abatinya Imana. Bibiliya ni ko ikora, murabibise ibyo? Pour les juifs c'était des hommes et des femmes pieux. Murabizi igifaransa kiri compliqué, iyo ari masculin na féminin biri kumwe, c'est le masculin qui commande. Voilà. Donc les hommes pieux, les femmes pieuses. Iyo abayuda, abanyamahanga bubaga Imana ya Mose na Aburahamu na Isaka babitaga le craignant Dieu. Abubaga Imana muri abo harimo Cornelio, yari umunyamahanga yubaga Imana ya Isirayeli. Donc c'était un craignant Dieu, yari umunyamahanga yubaga Imana. None tugaruke rero ku mutwe w'iri somo. Batubwiye iki hano muri Timoteo 3:16? Ngo hari ubundi bwiru butandukanye na bwa bundi bwa Tesalonike 2:27. Ubu ni ubwiru bwo kubaha Imana. Nawe buriya mu Tesalonike 2:27 ni ubwiru bwo kugomera Imana. Mubaze mu bisetinga ibyo. Ibyo si biragoye? Hari ubwiru uburyo bubiri. Hari ubwiru bwo kugomera Imana, ariko bita le mystère de l'iniquité. Ucumwe ntitwavuze iniquité, twaravuze ko icyaha hano ngo icyaha nabyise ubuhenebere. Voilà, donc hariho différence entre le péché tuza kwibona na l'iniquité. Iyo bayivuze hano sin and iniquity,
concepts abiri atandukanye. Biblia ni vuga peshe, sin. Nago yivuga iniquité, iniquity. C'est différent. Yo tubaza kubibona. Amen. Mumvise bango le mystère du péché. Aravuga le mystère de l'iniquité. Fungura unsomere mufite ki France. Le mystère de l'iniquité. Ni avuga le mystère du péché. Ni avuga ngo the mystery of sin. The mystery of iniquity or lawlessness. Okay. Dukomeze go abafite izindi bibiliya cyakinyarwanda amaza kubikurikirana. Okay? Manishim. None Paulo kubera iki atubwiye ngo hari ubwiru bwo kugomera Imana. Kandi ngo mu gihe cye buri bari burakora. Ariko ntago bukora mu rwego rwa ubwo bwiru rwa kwifuje gukora ngo ari umuntu ugende ubukumira ubwo bwiru bwo gomera Imana kugeza azakurwaho ubu bwiru bwo gomera Imana ni imbaraga za Satani ubwiru bwo gomera Imana ni ubwiru bw'imbaraga za Satani Nubango mugiye cha Paulo araravuga ko imbaraga za Satani zo gukora zirakora yego ariko haruzi kumira kugira ngo nizikore mu bwisanzure Satani ariho ariho arakora niko Paulo avuga ariko imbaraga ze zifite izindi zizikumira kuva mu ngo bya Eden ya nzoka imaze gushuka Eva hanyuma nawe akinjiza muri icyo gishuko umugabo we Adam iriya nzoka guhera hariya muri Eden aho niho tubona imbaraga zo gomera Imana zitangiye gukora yongyandike amen zitangiye gukora hehe mu mateka yazo no zitangiye gukora mu isi uko mbere zarakoraga mbere yuko isi iremwa mbere yuko umuntu aremwa izo mbaraga zarakoraga nureka mbabaze ikibazo Satani na Adamu ninde arusha undi bukuru kubaho mbere none se Satani na Adamu ninde wabayeho mbere ni Satani kuko Satani ntabwo yatangiriye muri Eden Satani we yabaye Satani kuva mbere waje bise il y a un passé mystérieux ya origine ya Satani Bibiliya tubwira no habiri Ezekiel na Isaya ngo Satani mbere yari mwari mu marayika w'ubwiza umukerubi yarashinzwe louange na adoration mu ijuru yarashinzwe umurimo wo guhimbaza no kuramya yari umukerubi kugezaho umutima we winjiriwemo n'ubwirasi bwibone bimwe ndio ndabisubiramo narabivuze hano mbere Imana irema abamarayika bose Satani ataracumura hanyuma yantrene abandi bamarayika kimwe cya gatatu mu kugomera Imana none bitwe ubwiru bwo gomera Imana Satani yari umumarayika yitwa Lucifer. Lucifer ntabwo ari izina ribi. Mu Kilatini Lucifer ni ukuvuga ngo porteur de lumière. Utwara umucyo. Utwara umucyo. Nuvuga ngo yari afite ubwiza. Yari umumarayika w'umucyo. Mukerubi. Yari mu rwego rwa mbere rw'abamarayika. Bitwa les archanges. Mugi France. Alors les anges na les archanges. Les archanges na bamarayika bo muri ordre ya mbere. Aba serafi na kerubi. Na bamarayika bo mu rwego rwa mbere. None Satani rero yari mu marayika umukerubi. Kandi yari yaremewe kuyobora louange na adoration mu ijuru. Iyo niyo ministerie.
Imana irema abamarayika bose Satani ataracumura ku mana hanyuma byinjizemo n'abandi bamarayika kimwe cya gatatu Imana yabaremye bafite icyo bita libre arbitre cyangwa une volonté libre cyangwa ubushake bari bafite ubushake Imana itagenga ubushake bwo gukunda Imana cyangwa kuyanga ubushake bwo kwikorera ngo ntibayikorere. Donc Dieu a créé les anges libres. Natwe abantu Dieu nous a créé libres. Imana yaturemye dufite amahitamo. Nous ne sommes pas programmés. Ntabwo turi programmés. Tuvuka turi libre yo gutuka Imana cyangwa kuyiha umugisha, kuyikurikira cyangwa kutayikurikira, kuyubaha cyangwa kutayubaha. Dieu a pris ce risque. Imana yafashe iyo risque yo kurema umuntu akamuha amahitamo nk'uko abigenje kwa marayika. Iyo nibyerekana nature y'Imana. Imana yacu ntabwo ari Imana igitugu, ni Imana yubaha ibiremwa byayo. Ariko harimo ariko, hariho ariko. Kuba Imana yararemye abamarayika n'abantu ikaba amahitamo biva mu rukundo rwayo. Ariko hari ikibazo. Ari ikibazo cyabo bahawe iyo libre arbitre, iyo libre une volonté libre. Hariho ikibazo. Ikibazo ni iki? Uko bari bubikoreshe. Iyo umuntu agwaye umudendezo haba harimo iyindi ngorane. Urawukoresha gute? Imana yaremye abamarayika ibaha liberté, ibaha umudendezo. Satani ataracumura hanyuma yinjize muri rebelio kimwe cya gatatu cy'abamarayika, niko birivuga mu Yesu Yohana. Yakoresheje gute uwo mudendezo? Neza? Oya, nabi, nabi. Satani umudendezo bamuhaye yakoresheje nabi. Adamu umudendezo bamuhaye yakoresheje gute? Nabi. Nawe uri hano umudendezo ufite. Amen. Ukwiye kureba uko ukoresha. Ubwo hari ingaruka. Nukoresha nabi umudendezo w'amahitamo Imana yaguhaye, hari ingaruka nk'uko zabaye kuri Satani. Donc, le libre arbitre, c'est une faculté. Ni ikintu gikomeye Imana duhaye, ariko lourde de conséquences. Fite conséquences zikomeye cyane, fite ingaruka. Voilà pourquoi, niyo mpamvu Imana itaduha amahitamo ikaduprograma nk'uko baprograma ku computer. Murabizi ingaruka zari kuba? Iyo umwana w'umuntu avuka nta mahitamo agakora gusa ibyo Imana ishaka, murazi ingaruka ryari kuzana? Nta rubanza rwari kuba. Nuvuga ngo imbwa, urugero, usibye ko iyo ipfuye birangira ko ntabwo ifite umwuka, ntabwo ifite umwuka, iyo ipfuye biba birangiye. Uretse ibyo kudafite umwuka, parce que les animaux n'ont pas d'esprit. Umuntu niwe mu biremwa bifitemo n'amaraso, umuntu niwe bahaye esprit, une partie de Dieu. Imana yafashe igice ira Dieu est esprit, Imana n'umwuka, umekera muri Adamu umwuka ahita yenduka ufite ubugingo. None uretse ko les animaux, inyamaswa zidafite umwuka ikaba ntazuka, ishobora kuba
ikindi gituma nta manza zabo zizaba, ikindi gituma Bibiliya itavuga ngo hazaba intebe y'urubanza rw'inyamaswa, nuko inyamaswa ntago bazihaye libre arbitre, ntago Imana yazihaye une volonté libre. Les animaux sont programmés. Inyamaswa muri ADN yazo ziri programmé. Imana yishyize programme. Amen. Nizishobora gusohoka hanze iyo programme. Computer yawe ishobora gukora ibirenze programme wayihaye? No. Ati ndabona ko ukeneye ni logiciel ndayishyizemo. Computer uko wayiprogramye niko niko igenda. Sibyo? Nushaka kuimprovinga capacity yayo, sibyo? Hari byo ukora kuri. Ariko ubwayo nishobora ubwayo kwibwiriza. Ninyamaswa rero ntago zishobora gusohoka hanze iyo programme Imana yashyizemo. Amen. Inyamaswa nishobora guhimba ubundi buryo bwo kubaho. Wayibize. Kandi uko zigenda zibyara zigenda zitransmeta bwa buryo nyine. Nimbinyoni iriya buriya bwoko bw'inyoni icyari cyazo umuryango uba warana icyari cy'inyoni. Wenda umuryango uri hasi gutya. Hari zigira hejuru hasi, eh? Icyari cy'inyoni. Nimba ubu bwoko bujya bubaka icyari none aho zinjirira umuryango ari hasi. Uko sekuru wazo yubukaga icyari niko nazo zubaka. Ntizizibwira ati rero arindagurika zi y'ikirere reka tuva n'umuryango hano tuwushyire ahandi. Ibyo ntabwo Imana yazihaye. Ibyo nibyo bita muri filozofi determinisme. Donc les animaux sont déterminés. Nibyo bita programme. Uko Imana yazitegetse niko bimeze. Ariko umuntu siko bimeze. Na niyo mpamvu ubona umuntu ashobora kugupangira imigambi mibi kuko nta programme afite. Afite libre arbitre, afite amahitamo, ashobora guhitamo gukora neza cyangwa gukora nabi. Wabyumvise? Na niyo mpamvu azabiki urubanza uko twakoresheje amahitamo. Niyo mpamvu hari urubanza rutegereje bene Adamu bose kuko Imana yaduhaye amahitamo. Hari urubanza rero ruza umuntu wese wabaye ku isi. Si bisi batubwira Abakorinto. Urumva impamvu uzahagarara imbere y'intebe y'urubanza? Wabyumva avuga ati amen. Ni ukubera ko wowe ntabwo uri programme. Wowe ufite amahitamo. Gukunda Imana, kuyanga. Kuyikorera, kutayikorera. Kuyituka cyangwa kuyogeza. Biva kuri wowe. Uko amahitamo yawe ari gukoresha. Niyo batubwira mu Bakorinto, Abakorinto bakabiri ibice bitanu ku murongo wa cumi. Uko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo kugira ngo umuntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri, ari ibyiza cyangwa ibibi. Amen. Ngo twese dusaburaga gute? Kugaragazwa he? Imbere y'intebe? Hano mu Gifaransa ngo tribunal. Urukiko. Hari urukiko. Buri muntu wese yitwikiremo muntu. Azanyuraho. Mu byiciro. Mbere na mbere abera. Hanyuma mu nyuma abanyabyaha bo. Bose. Nta numwe yitwa umuntu atazabura kunyura imbere y'urukiko rwa Kristo. Hazabanza abizeye barunyure imbere kugira ngo bagororerwe bikurikiye uko ukwizera kwabo kwakoze. Bo kuko bizeye Kristo bakirana ibyaha, urubanza rw'umurutazima bararusimbutse. Nago bazanyura imbere y'urukiko rwa Kristo ngo bajugunywe mu rutazima. Kuko Abaroma 8:1 haraturengera ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu nta rubanza ruzabatsinda. Twege urubanza rw'ibyaha Kristo yaradutsindiye.
ariko tuzajya imbere y'intebe ya Kristo tuvuye muri isi kugira ngo tugororerwe uko twakoreye Imana, uko taranto z'Imana twazikoresheje. Ariko abanyabyaha bo bazanyuzwa imbere y'urukiko rwa Kristo kugira ngo bagaragarizwe ibyaha byabo bituma bajya mu muriro utazima. Ariko yaba abakiranutsi yaba abanyabyaha, nta numwe azahunga urukiko rwa Kristo. Imana ishimwe. Witera hejuru ugira gute, uvuga ngo ntago mbyemera, niwe wishuka. Ibizaba. Amen. Nayo atubwira hariya muri Yohana ibice bitanu ku ngoma 22:23. Uko ari nta numwe data acira iteka, ahubwo yabihaye umwana ngo abe ari uca amateka yose, kugira ngo abantu bose bubahe umwana nk'uko bubaha se. Utubaha uwo mwana ntaba yubashye na se wamutumye. Amen. Amen. Mubize, data nta numwe akiri urubanza ngo imanza zose yazihaye umwana kugira ngo bose bubahe umwana nk'uko bubaha se. Utubaha umwana ntiyubaha se wamutumye. Nuvuga ngo se Jesus qui va juger les vivants et les morts. Kristo niwe azacira imanza abazima n'abapfuye. Na niyo mpamvu yagiye ku musaraba. Na niyo mpamvu yazutse. Murumva rero amahitamo twaremanywe afite consequence ikomeye. Amahitamo Imana yaguhaye afite ingaruka zikomeye. Iyo Imana itakuremana amahitamo, nta rubanza na rumwe ari kujyamo, kuko ntacyo wari kubazwa kandi udafite amahitamo. Ariko impamvu uzabazwa ni uko ufite amahitamo. Ibyo rero mubimenye. Libre arbitre cyangwa libre volonté ushake ni ikintu gikomeye cyane. Cyabanje kuba mu bamarayika, noneho bakifatamo nabi. Nkurikira, Satani akoresha nabi amahitamo, ahitamo kugomera Imana, noneho abyinjizamo n'abandi bamarayika 1/3. Bose bagomera Imana, Imana irabavuma ibirukana mu ijuru. Bahinduka rero ubutware bw'umwijima, bahinduka ibikomangoma by'umwijima. None ikibazo gihari ni iki? Ese Imana yagarukiye gusa mu guhana abo bamarayika bayigomeye? Imana yagarukiye aho? Oya. None Imana yahise ikora iki kuri ya 2:3 byari basigaye? Batarahumanywa, batarakoresha nabi amahitamo. Dore biri kuvuga, Dieu a affermi le reste des anges. Yahise ifunga amahitamo, abasigaye ntibazigira bagomera Imana. Mwabibisi, 2:3 by'abamarayika b'Imana batakurikiye Satani, Imana yahise bakuramo amahitamo. Bakora ibyo Imana ishaka, bashaka ibyo Imana ishaka. Nta yindi rebellion izaba mu ijuru niriya, nta yindi. Imana ishimwe. Natwe nituva muri iyi si tukambara imibiri mishya isa n'umubiri wa Kristo, tuzahita natwe directement. Aya mahitamo yatavaho, na niyo mpamvu tutazigira ducumura, kuko tuzinjira muri nature y'abamarayika. Niko Yesu yavuze. Nari buzigira utekereza icyaha,
kuko imana izahita duha icyo yahawe abamarayika izahita ikora muri twe. Amen. Dieu va nous un umubiri mushya, umubiri wizuka. Alleluya. Uba urimo na volonte gusa y'Imana, nta volonte yindi, ni volonte y'Imana gusa. Ntago tuzongera no gucumura, habe no kubitekereza nk'uko abamarayika ubu bari mu ruhande rw'Imana bimeze, ntibashobora no kubitekereza. Amen. Satani rero, kwe ngo dufate iminota yo gusenga hamwe na abamarayika kimwe cya gatatu bamaze gucumura ku Mana bakabibuvume abanzi b'Imana, aho niho hatangiriye le mystère de l'iniquité. Niho hatangiriye ubwiru bwo gomera Imana. Hanyuma umwana w'umuntu wamaze kuremwa muri Edeni bwa bwiru bumwinjiramo nawe agomera Imana. Ibyo icyo cyiciro mwacyumvise. Amen. Nimusoma Abatoroniki bakabiri ibice bibiri ku murongo wa karindwi umenya aho byaturutse. Ari ibyiciro bibiri: intangiriro y'ubwiru bwo gomera Imana mu ijuru isi itararemwa, noneho intangiriro y'ubwiru bwo gomera Imana mu isi umuntu amaze kuremwa. Ibyo mbwiye kubimenya. Kuva kiriagiro Adamu yagomeye Imana, ubwo bwiru bwakomeje gukora mu bana b'abantu muri iyi si. Niyo mpamvu Pawulo avuze ngo ubwiru bwo gomera Imana buracyakora n'ubu, ariko hari ububuza none kugeza igihe azakurwaho. Tuza kubireba nituva muri uwo mwanya gusenga. Ubwiza wayumvise. Iyo umaze kumenya ibi, amen, uhita umenya imiterere y'abantu, impamvu uhita umenya behavior z'abantu, uhita umenya kuki uriya yitwara guriya, kuki uriya yitwara kuriya. Uhita umenya rero impamvu nta kubaha Imana kwinshi mu isi, kuko harakora cyane ubwiru bwo gomera Imana. Impamvu bitwa ubwiru ntabwo biraga bihagara. Impamvu ubona ati uriya muntu ni mubi, kubera ko biracyari ubwiru. Buriya bwiru rero nibuseruka tuzamenya rero inyuma y'ububi bwose icyari gihari, kuko abana n'abantu bari incapable y'ibyiza, iteka bakararikira ibibi gusa. Ni ukubera ubwiru bwo gukomera Imana. Amen. Burakora. Donc ici il y a un mystère qui s'appelle le mystère de l'iniquité. Hari ubwiru bwo burakora. Hano ntabwo urebesha microscope niki. Nibyo mu mwuka. Amen. Bibiliya urakomeza kuyitahura, urayitahura. Amen. Umupfumu n'abarozi bakoreshwa n'ubuhe bwiru kugomera Imana. Abicanyi bakoresha ubwe bwiru kugomera Imana. Ukwiye kubimenya, ari ukamenya impamvu bwitwa mystère, mystery, kugeza ubu kuko bwitwa mystère. Mystère nababwiye ibi byari byo mu Kigiriki mysterion, kuvuga ngo des choses qui ne sont comprises que par les seuls initiés. Ni abantu gusa bamaze kubyinjizwamo niyo bashobora kubimenya. Twebwe abari muri Kristo Yesu, twebwe ku munsi ku munsi ubwo tugenda twumvira Imana, Imana igenda yagura muri twebwe le mystère de la piété, ubwirwa kubaha Imana. Abo kwa Satani uko bagenda bamwiha abinjiza, nabo bagenda basobanukirwa ubwiru bwo kugomera Imana. Tuza kubibona mu zindi mvugo Imana yagikoresha. Amen.
ntuzigere ubaze kubera iki abantu benshi badakizwa kubera iki ibyaha n'urugomo ariyo bikuba ari byinshi. La réponse est là. Hariho mystère de l'iniquité, hariho le mystère, hariho mystère kugomera Imana, hariho ubwiriho kugomera Imana. Amen. None reka babaze kubera iki se ubwo bwiru bwo gumera Imana ariko bwiru bwa Satani bukora muri isi, ariko hakaba hariho abubaha Imana kandi muri yose nyine twarwa n'ubwiru bwo gumera Imana. Kubera iki? Kubera iki ibyo bibiri bibangikana? Muri iki kibazo cyanjye, isi yose iri munsi y'ubutware bwa wa mubi agakora mubwiru. Abantu ntibazi ko bakoresha, ariko ni bo bakoresha ibibi. None kubera iki muri isi itwarwa n'ubwiru bwo gumera Imana hakaba hariho nibura abantu bamwe bamwe bubaha Imana? Kubera iki? Oya, kandi Pawulo yabivuze. Kubera ko ntabwo wubwira ubukora mu buryo busesuye, hari ubushiraho imbibe. Niyo mpamvu uyu munsi dukiranukira Imana. Bivuga ngo Imana nubwo yaburekuye bukore, hari akarimbi udashobora kurenga. Wabyumvise? Ngo mayoberane y'ibikarya y'ubugome ngo rero arakora. Amen. Ariko ngo hari uyabuza none. Ayabuza gukora? Oya. Ayabuza kurenga akarimbi kugeza aho azavanwa mu isi. None akarimbi nikavaho ntabwo bizongera kububwiru. Bazabona manifestement, obvious, bazabona Satan personne uko akora. Iyo turaza kubibona. Agahenge isi ifite nuko hari ubuza Satani ko akora en toute liberté. Arakora yego, afite limite, adashobora kurenga. Nimba afite akarimbi ukamushiraho amurusha imbaraga. Turaza kubona rero ninde kandi akarimbi aza gakuraho ryari. Twati minota 10 twigenze dusenga Imana. Urasenga gute? Narababwiye ngo iyo dusengeye imitwaro y'Imana niyacu nubwo tutayisengera Imana irayisubiza. Ubu turasenga, amen, dushima Imana ku karimbi yashiriyeho ubwo bwiru bwo gumera Imana. Hanyuma rero tugasenga kugira ngo Imana, amen, kubayo ikomeze isenye imigambi y'ubwo bwiru bwo gumera Imana. Tugasenga ngo ab'Imana bakomeze gukura mu bwiru bwo kubaha Imana, aricyo kinyuranyo cy'ubwiru bwo gumera Imana. Ayo ni masengesho yacu. Kibitatu, yega twe turiangaje mu byo tuzi, turiangaje muri ibyo bita une guerre cosmique. Nous sommes dans une guerre cosmique. Turi muri spiritual warfare, very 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 seriously, ibintu bikomeye. Amen. Abantu bita abakristo batazi ibintu ndavuga, abo bantu sont déjà vaincus. Ntibashobora kuresista kuko bagendesha amaso aho gendesha kwizera. Twege mu ijambo ry'Imana duhabwa amaso yandi yo kureba hakurya y'abantu n'ibintu, tukamenya les vrais acteurs ni bande, kuko uriya avuga biriya bitumenya impamvu, kuko uriya akora biriya bitumenya impamvu. Umva rero, wowe ntabwo uri mu bujiji, uba ufite ibyo bita discernement, kuko ureba hakurya ibyo amaso atanga. Hanyuma bigasubiza ikibazo ngo why,
kukimana kukimana mwabyumvise kukimana kukimana nuko utazi ibimvuga amen nta kukimana twebwe twarayirenze iyo kuko turabizi beyond au-delà ibyo abantu bavuga ibyo abantu bakora turazi les vrais acteurs turazi abakora banyabo nibandi ibiremwa byo mu mwuka amen hayi hano hariho théâtre ebyiri hariho scene ebyiri hariho theater ebyiri hariho stage ebyiri hariho iyi stage turimo hano nk'abana babantu sibyo hariho na stage itaboneka mu isi y'umwuka hariho ground itufite hano urubuga hari na ground tutabona n'amaso y'umubiri amen ibyo byombi rero ukwiye kumenya uko ukwiye kubijera no kubibamo fatimeza cyumva